Akira ibi biceri 500, nibyo nari nsigaranye imbere n'inyuma. Ugende ubwire Peter kumpere dodo, ibitoki, mubwire agukope n'ibishyimbo bya mitiyu, mubwire ko nzayamuha. Ndamubwira gushyiremo na ka salsa number two kugira ngo urebe ko byasa neza. Eee, ibyo ni mwe mubiziranye. Telefone yanjye ko nasize aha ngaha iri? Telefone yanjye iri, barayimereza, arayimereza telefone yanjye, barayimereza, barampereza telefone yanjye. Wamwumvise rata ngo tere? Telefone yanjye murayimereza, murampereza telefone yanjye. None se, excuse me, ufite iPhone nyiguhe? Oya, murampereza telefone yanjye cyangwa muhaguruke mbasake, kuko telefone yanjye nayibuze. Mama, ko utangiye guhamagara papa? Ndaza kumuguhamagara mu kanya ninongera kugura amayinite. Yego mama, ko nza kumuhamagara aze kumurya, aze kutuzanira ikigati big. Chérie, ni ukuri ni ukuba wasinze afite ikintu muri basi sibyo? Rero ikintu mubwira Chérie, ubundi telefone yakubaje irahenze cyane koko. None ko mbona wikompuretse, relax, twagura indi, sibyo? Ubundi arabona twayitwara koko menyo. Alex, ihangane rwose. Siko ni ukuri uri kurakara mpita mbona wabaye igikara n'ukuntu wariye umusore w'imboga. Relax. Tubireke, ariko phone yanjye ishobora kuba ntanayitahanye. Kandi reka nkubwire sweetheart, njye nyine ntabwo nakwishimira ko dukomeza kubana no kutwita abajura, si byo kwiga? Ntabwo. Udahari ubuzima ntibwaryoha. Nari ninzeho gatumva se hano haruguru nanze kwirirwa mpagarara haruguru ngo boyiro n'iki baracyayitegura, ariko ndavuze nibayisoza bayizane, siko mbona mwatuje mwese. Majesi, reka nkubwire, si byo? Aka kanya se mvuye aha ngaha? Alex hano. Yeah. Umva ambereyemo ngo phone ngo bayimwibye, noneho igitangaje hari no kubidushinja. Alex, kanicare icyo kibazo mbanze nyumva. Alex, ngo byagenze bite? Mbabaye, telefone yanjye nari nyifite kandi ntanayitahanye. Oya, Nayitahanye. Oya, wibeshya, twaraye dusinze, uburyo wari wasindaga wahitaye ni ibintu byumvikana, so niyo. Ariko Alex, uranabeshya. Ariko Nta telefone yagize utahanye. Ibyo ngibyo tubyihorere, twagize n'umuntu wicara agasanga turi gusabiriza telefone, Gusabiriza kuzana telefone, amafaranga ntabwo. Fata gutya nicyo ngukundira ubundi. Reka watashye wanasinze. Nzagura indi, tugende. Niyo mpamvu Ushobora kuba wahitaye ubikuye. Tubireke, nzagura indi. Oya man, si ubu ngubu urabona minyone yagutwara telefone cyangwa uriya kari gutwara man? Umva, ibyo ngibyo tubireke, nzagura indi. Ariko Ikimbabaje ni simukadi zanjye. Ariko Alex, ushobora kuba wabyibagiwe ukaba wahitaye mu kabari. Keretse niba wenda hari uwo ukeka, then mukadusaka tukabimenya. Oya. Yahitaye se mwe ntimwabonye ukuntu twaje twasinze minyone? Ariko mwe ntabwo muri kumva ikimbabaje ni simukadi, naho telefone yawe, simukadi nizo zimbabaje. Alex, relax, sibyo? Simukadi wagura ni Yaswapisha. Ibyo ariko Ntugaswapishe. Ibyo ngibyo. Alex, winsenya bro. Ibyo mureke, nzagura indi. Urabona ni nziza we. Ahubwo reka tuyimene turebe iyo sura ukuntu ameze. Ahubwo ihute ujye kuzana ibuye tuyimene. Kubite ahubwo imbere kimene dukore mu ba Spiderman. Kubita ahubwo, kubita cyane, kubita cyane ave. Umva, shakisha uburyo wakwiyaranja ushakira agatelefone. Kuri mukire. Ushakira agatelefone, ntabwo nabera mu telefone. Kanze mwiyanze Alex. Yiyaranje rwose, ushakira agatelefone. Cyangwa uri kumwe n'umuntu. Ariko uyu mutipe ni njye njyenyine utamukunda. Azi ko rero muzaniye telefone nshyashya, muzaniye screen hanze. Yaribeshye, ntabwo nzi. Alexi. Wow. Shepomi. Koko se? Mba. Icyo nkundira gukora. Alex, iyo phone si nziza bakuzaniye se? Umva, phone ni nziza rwose. Niyo mpamvu nakubwiraga ngo mu mujyi ni heza, nta kintu kihabura. Infinix. Iyo ushaka phone urayibona, ikintu cyose ushaka urakibona. Sha, telefone ni nziza byatari. Aho ibyo byo kurwanira Ni ukuri telefone pe. twarimo mubireke. Umva kwe, nzakugurira akantu. Mana yanjye we, ubu noneho ibi ni ibiki murimo ki? Iyi ni ya televiziyo mwamennye? Ako mwarasaze cyangwa? Ubu aka kanya nsohotse, iyi televiziyo muyimennye yari ibakozeho. Ndabona ukuntu ibintu rero bigiye kugenda, ngiye kujya nsiga mbaziritse. Nyine mama, twari turi gukuramo ba Spiderman baba muri televiziyo. Rata mama, ni ikihe cyabitangije ngo tuyimene ngo turebe abantu barimo? Nyine mama, ni iki gito wazanye agatekerezo ngo tuyimene? Muceceka se nyine, ubwo murumva mufite ukuri koko? Ni iki gito wagiye no kuzana ibuye hanze ngo tuyimenagure? Abantu mungana gutyo muraba kwangiza ikintu ku bushake gusa, murumva nta soni mufite? Ubu nazana inkoni nkabahonda ngewe. Kandi mumenye ko iso nta yindi televiziyo azabagura, nzajya ndeba aho muzajya mureba ibyo bitente. Icyo ndaje mutsindire. Kwe, ngura agatelefone keza rwose, ni ukuri. Really? Kwe, nyuma ya permis ndaza kukugura akantu kuko urangusoye. Nyuma ya permis? Ndaza kukugurira akantu. Wow. Ndagatsindiye nyine. Ahubwo reka, hari umuntu ngiye guhamagara. Yego. Yego. Sawa. We sawa se? Bite se? Se Alex ko namubona rero? Alex yagiye hanze guhamagara umuntu. Okay, kanzi ndaje gato akamuvugisha. Nawe ntutinde ariko. Ntabwo ntinda, ndaje. Alexi, we umeze bite? Mwana, nari ngeze mu nzu ndakubura, sinzi ahantu wari ugiye. Wari uri hano? Mwagize amahirwe uraje, nari nanze kuza kukureba. Kubera iki? Umva, nagiraga ngo tuganire. Ujyana n'iki? Ntuzi wa mutipe witwa Petero mu cyaro akabutike? Peter. Peter, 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 Peter. Sogera ndakiyoka abantu bo mu cyaro, mwana. Reba. Erega nahabaye kera. Reba, muri ya karitsiye hari akabutike gahari, hari umutipe ucururizamo witwa Peter. Eh, muri Ntobo. Eh, muri Ntobo hariya hasi. Eh, wa mutipe Ari- ndamwibutse. Yaguraga inzoga, ndamwibutse. Nashaka kumuhamagara maze ave mu cyaro aze mu mujyi, kuko nabonye hano mu mujyi hariho ahantu haboneka udufaranga, kari akabutike, aza agashinga hano mu mujyi. Shaka ko aza mu mujyi. Turiya niko nta hano mu mujyi hari udufaranga. Azashaka inzu se cyangwa? Nanjye tuzabona hasi, tuzashaka inzu. Uri kubona yaba avuye mu cyaro agahita abona inzu. Man, ujya wibuka ko nta kazi ngira njye, man. Urumva rero ibintu by'amafaranga. Umva, ibyo ngibyo mubireke, ibyo ngibyo bireke. Navuye mu rugo ngurishije amasambu, amasaka, kandi ko mfite na business yo gucuruza amasaka. Ubwo ni ukuvuga ngo ikintu cy'amafaranga. Imishinga myinshi. Oya, amafaranga ntimugire ikibazo, ntimugire ikibazo rwose. Nta Nzagikemura. kibazo. Nzagikemura, amafaranga ndayafite. Peter nanjye ndamwibuka kabisa, umuhamagare ntaribaze nimba acuruza hano mu mujyi haba hari n'imikorere. Nta kibazo rwose. Wamuhamagara nta kibazo akaba. Sibyo? Reka muhamagare. Mabuja, nuko nari mbonye mbishyize ku mbabura, nashobora kumanze mbe tuno twinshi. Ubwo se ko mwamfashe zakangiye? Ubu ngubu ngiye kwa Peter kumubaza uko nazagenda ngurira twa tudodo n'utundi tuboga, ngatangira nyine gucuruza. Gusa urabona wowe kuva Kiki yaragiye asa nk'uwibagiwe umuryango we, ubwo urabona twese tugumye muri uru rugo tudakora twabaho gute? Wow, ibyo bintu ni sawa kabisa, mama ki watekereje neza. Nobo yose yahita ikuyoboka, umva twahita. Nawe rutsetse Ako rwose. kantu ni sawa cyane. Sawa rero, kangere kwa Peter tuvugane, ndaza mubwira uko yambwiye. Gira ugaburire bariya bana kandi ubabe hafi, dore basigaye bakubagara. Ako se Kiki yagiye kutatambwiye koko? Ni uburezi bwose dukorana ko umuntu dusangira icupa, tugasangira kiriya kitu cyose, agiye mu mujyi atambwiye. Ah! Banza ariko afite gahunda arimo ikomeye. Papa Kiki utambwira gahunda arimo i Kigali mu mwanya wanjye. Kamuhamagaye ariko. Kamuhamagaye numve gahunda arimo. Halo, ni Petero tuvugana? Yego, ni Petero muvugana. Na Alexis? Mwana, ni Alex muvugana. Amakuru yo mu cyaro se? Sha, none se amakuru y'aho mu mujyi wa Sha, mu mujyi bimeze neza, ibintu aba ari okay. Ari okay kabisa. Ndumva umeze neza kabisa. Sha, umva. Meze neza i Kigali, mba nibereye hamwe na chéri wanjye nyine, ibintu ari tayari. Umuchéri wawe? Eh? Ndatunguwe cyane. Ahubwo none se washatse umugore wa kabiri ryari? Umva. Wasibye ni ibiki? Kirangura. Ahubwo se ukeka ko nzongera gucururiza aha ngaha? Ndimo genda ngewe. Reka reka. Ahubwo n'utuntu duke dusigajemo nidushira i Kigali. Ega inama mu cyaro ntabwo azabona ibyashara, nta mafaranga ahaba. Ngomba kwigira mu mujyi ngiye gukorerayo. Ntabwo bizaba. Ntabwo bifasha kora gusa se. Ugiye gukorera i Kigali. Leta tuta nuko mbona wabaye nk'uwatsinze. Se bimeze Ntabwo bite? ari cyane. Eh? Ahubwo reka mbwire Alex, wowe uri n'umuntu wa fake, sibyo? Ni Ntabwo gute mbona. uducupa umunani twonyine tugusindisha? Alex ntabwo yasinze, ahubwo uyu munsi Ninde, ndabona njyewe? wowe wapfuye. Nta kibazo, twinyweremo, twinywere. Oya. Twinywere. Ndaburije. Twinywere. Baje.